Ndetse kuba bakivugwa ku isi ni impuhwe z'Imana cyane. Aba baturage bo mu bihugu bitandukanye ngiye kubabwira, bitewe n'uko bari mu bihugu barimo harimo ibirara byagiye bimenyekana cyane ku isi ko ari ibirara bibi cyane, ibirara byishe abantu benshi, ibirara byatwaye akayabo k'amafaranga menshi cyane kuri ino si. Ikiraro cya mbere ni ikiraro bita Canopy Wharf Bridge. Iki ni ikiraro kibarirwa muri Ghana cyubatswe 1995, gifite metero 330 z'ubutumburuke na 50 ubujyakuzimu. Iki ni ikiraro cyatangiye gukurura ba mukerarugendo w'1999, cyane cyane ko kimaze kwinjiza amafaranga menshi y'amadolari muri Ghana. Ikiraro cya cyenda ni ikiraro bita Mount Titlis Switzerland. Iki ni ikiraro dusanga mu Busuwisi, ni ikiraro cyubatswe 1991, gifite metero zijya kuri 98, kikagira ubutumburuke bwa 36 200. Ni ikiraro cyatwaye amadolari agera ku 125,000 y'amadolari y'Amerika. Ni amafaranga menshi cyane bitewe ko iki kiraro ni kinini cyane kandi gifite ubutumburuke burebure cyane, usibye ko kiri n'ahantu heza cyane. Ni ikiraro kimaze kugaragazwa ko ari ikiraro kinini kandi gifite ubutumburuke bwo hejuru. Ikiraro cya munani ni ikiraro bita Victim River Bridge, Russia. Iki nacyo ni ikiraro kirekire cyane kibarirwa hejuru cyane mu butumburuke bwa 750, uburebure bwa 550. Usibye ko iki kiraro nacyo gihoraho urubura ruhora rushonga umunsi ku munsi, amanywa n'ijoro. Cyishe abantu benshi cyane bitewe n'uko urubura rwashongaga umunsi ku munsi, rukabyukana abantu, rukabatwara n'ibiribwa byabo byose, bikajyana hanze bikakubita mu kiyaga. Iki kiraro nacyo gifite agashya kitandukanye n'ibindi birara byinshi cyane ku isi, kuko nacyo cyamaze kwandikwa mu bitabo bitandukanye cyane nk'ikiraro kibi kandi cyakoze amateka, kuko gikurura ba mukerarugendo benshi umunsi ku munsi. Ikiraro cya karindwi ni ikiraro bita Braden Ogerea, Mexico. Iki nacyo ni ikiraro kibi cyane cyamaze kumenyekana muri Amerika y'Amajyepfo, cyubatse ahantu bakunze gucukura amabuye y'agaciro cyane muri Amerika. Iki kiraro nacyo cyubatswe 1991, kimaze imyaka 12 bacyubaka, kugeza na n'uyu munsi nicyo kiraro gifatwa nk'ikiraro cy'amateka cyakira ba mukerarugendo benshi kuri ino si. Ikiraro cya gatandatu ni ikiraro bita Sunshine Skyway Bridge muri Florida, cyubatswe 1987, cyubakwa n'amadolari miliyoni 244 z'amadolari y'Amerika. Nacyo gifatwa nk'ikiraro cy'amateka cyane ko cyatwaye amafaranga menshi cyane. Ikiraro cya gatanu ni ikiraro bita Eshima Ohoshi Bridge, Japan. Iki ni ikiraro cyo muri Japan cyubatswe 2004. Iki nacyo ni ikiraro kimaze gufata amafaranga menshi cyane kuko cyakira ba mukerarugendo umunsi ku munsi. Ikirenze naho ni uko cyishe abantu benshi ubwo cyarimo kirubakwa. Iki kiraro gifite metero 255 mu butumburuke, kikagira 50 mu burebure. Ni ikiraro kirekire cyane kuko iki kiraro naho ikindi kintu kizwiho cyane ni uko ari ikiraro kinyurwa n'abantu benshi ba mukerarugendo umunsi ku wundi. Ikiraro cya kane ni ikiraro bita Immortus Hang Honga, China. Ugereranyije mu Kinyarwanda ni ikiraro cyitwa icy'abadapfa, cyubatswe 1987. Ni ikiraro kirekire cyane giteye ubwoba, usibye ko gicuramye cyane, ugikirebeye hirya kure cyane cyangwa se ugikubise amaso ntabwo wabasha kukinyuzaho imodoka yawe cyangwa ngo ukizamuke, kuko ni ikiraro giteye ubwoba cyane cyitiriwe abadapfa cyangwa se ikiraro cy'abadapfa, bitewe n'uko abantu bakinyuraho umunsi ku munsi ntibagire icyo baba, bitewe n'uko kiracuramye cyane. Ni kibi cyane, nicyo kiraro kibi cyane kiba aha ngaha kuri iyi si, gicuramye cyane ku rwego rwo hejuru. Ikiraro cya gatatu ni icyo bita Statzetintane Bridge, Norway. Iki nacyo ni ikiraro cyo muri Norvège, cyubatswe 1989. Aha ni ku mugabane w'i Burayi, muri Norvège. Iki kiraro nacyo gifite amateka atandukanye cyane adasanzwe kuri ino si, kuko nacyo cyaje kubakwa nk'aho ari ikiraro cy'umugabane w'Uburayi, bitewe n'uko ari ikiraro kinini, kirekire cyane, kandi cyatwaye amafaranga menshi cyane, miliyari z'amadolari y'Amerika. Cyagiye cyubakwa, atangwa kuri aya mafaranga atangirwa iki kiraro. Ikiraro cya kabiri ni ikiraro bita Corrick Railway Bridge, Northern Ireland. Kiri ahantu heza cyane, usibye ko kiri n'ahantu hateye ubwoba cyane, muri metero 300 ubutumburuke na metero 20 uburebure, muri Northern Ireland. Ikiraro cya mbere, ari nacyo cya nyuma, ni ikiraro bita Sidu River Bridge, China. Cyatangiye kubakwa muri 2015, na n'uyu munsi ntabwo kirarangira cyane, kuko iyi ni projet nini cyane yo hejuru yatangiwe 1991, urangira 2005. 2005 bakomeza barazamuka bagera 2015. Right now ni ikiraro kicyubakwa na n'uyu munsi, bitewe n'uko gihora gishambuka. Gifite uburebure bwo hejuru cyane, gifite ubutumburuke bwo hejuru cyane, kimaze gutwara amadolari miliyoni 100,795 by'amadolari y'Amerika. Iki kiganiro bakita Sobanukirwa, njye mwumvaga kuri mikoro ni Jeanne Muhire Stanfey.